turabasuhuje mwebwe mudo kurikirana muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye tubahaye ikase kuri Irisa TV nkuko bumaze kutumenyera tugenda tubahereza ama update mu buzima butandukanye bwo ibibera mu burasirazuba bwa Republika iharanira Republika iharanira demokrasi ya Kongo byari biciye ubwana bayingana umeze neza ndani na mahoro urakomeye ndakomeye naye ndabona umeze neza twishimiye rero kuba tugiye kuganira nawe by'umwihariko ahangaha ni wawe turagira ngo ubanze wakira abantu turi ku muyu munsi ego birumvikana ahani mu rugo reka mbone umwanya wo kwakira badukurikirana abakunzi bacu bari ku butaka bw'u Rwanda batwumva muri mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba batwumvira hirya no hino reka mwese tubifuriza ibihe byiza birumvikana tunabakira kuri izi page zacu z'amakuru tuvuga inkuru zigaruka ku mutekano politiki ndetse na diplomasi mpuzamahanga turi mu ijoro rya tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu turi ku munsi wa kabiri birumvikana ni mu ijoro tujyogoroka rero kuri byinshi cyangwa se turaza kumoza ku makuru menshi yiriwe ku makuru menshi bikomeje kugenda bivugwa by'umwihariko turi bwibande cyane nyine birumvikana mu burasirazuba bwa Kongo cyane kariho mikoro na kamera zacu ziri aho tubatunganyiriza ndetse tukabageza amakuru menshi abagezweho n'abakomeje kugenda atangazwa ngira ngo Daniel turi buze kugaruka ku ngingo nyinshi zikomeye cyane turarikira abadukurikiye kugira ngo bataze gucika no kuko aya makuru yo navuga ko ari afite umwihariko uti afite umwihariko mbere yuko tuza kwinjira mu byo turi butindeho ubundi amakuru agezweho y'urugamba ameze gutebwa n'abayikana amakuru agezweho kugeza kuri ubu nakubwira ko uyu munsi hiri urugamba mu bice bya Nyange ndetse na Gitovu ni muri axi za Masisi ni muri Masisi no mu bice bya Nyamitabo aho hose hiri urugamba rukomeye cyane ndetse 23 yongeye kwemeza ko coalition cyangwa se ihuriro rigizwe n'ingabo ry'isirika cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bibasi ibice bituwe n'abaturage barabica karava cyane murabizi ko iyo hakoreshwa zino mbunda za artillery nago zifite ubushobozi bwo gupresiza ngo zigende zigwe neza mu birindiro bya 23 hari ubwo zidevia zikisanga zaguye mu mirima y'abaturage bari guhinga zikabatsindaho hari ubwo zidevia zikagwa mu masantre y'abaturage bahuje mu mirima yabo zikabatsindaho turayigaragaza ko kenshi iyo hifashijwe zino artillery byanze bikunze abaturage ubuzima bwabo bugomba kwatikirira nibyo rero uyu munsi nago bitandukanye nibisanzwe biba n'umuntu ubuzima bw'abaturage bwongeye kuhagwa cyangwa se kwatikirira kuba abaturage bakomeje kugwa mu burasirazuba bwa Kongo tuzi impunzi zigiye zitandukanye ndetse mu bihugu bitandukanye hari cyo byaba bibwira UN cyangwa se HCR ishinzwe impunzi muri rusange is international communities nibijya bigera ku kibazo bwite cya Kongo abantu bakunze kwinumira bakicikira kuko n'abantu bafite kwa hari icyo babivuzeho cyangwa se babitangajeho ariko still bararuci bararurimira HCR nago iyobeye ko hari impunzi nyinshi z'abakongomani kandi zinakeneye kuba zataha hari ziri hanze y'igihugu hari ziri imbere mu gihugu nibayobeye ko hagomba gukorwa politiki ituma n'abari imbere mu gihugu basubira mu byabo cyangwa se bari hanze y'igihugu bagataha ibyo bisobanije na kurindi UN irabizi ko umunsi ku munsi abo mu bwoko bw'abatutsi bicwa muri Kongo fact cyangwa se ibiziriti birahari hari abatwikirwa ku muhanda harazagoma hari abasirikare mu ngabo za leta bicwa n'ababashinzwe kubarindira umutekano hari abakurwa mu byabo hari abameneshwa ibyo ni ibimenyetso byose simusiga bikwiye kugaragaza ko mu byukuri ikibazo gihari zino international communities zifiteho zigomba guhera ariko nacyo ziri gukora so 23 rero yibonye kawa mugani ngo akimuhana kazi mvura ihise bo baravuga bati nago twe dutegereje ko muhana cyangwa se agaturutse muhana kazaze mvura ihise reka dufatira ni mvura itaragwa twigire self reliance none nako kimuhana kazi mvura ihise kazaze hari byo kari kongera kazaze gasanga hari byo dufite twahereye ngira ngo ni nacyo M23 gukora kugeza kuri ubu ubu hari amakuru ari guhihiswa avuga ko ingabo za MONUSCO
haba hari bice ziri guhereza M23 hatabaye imirwano aya makuru yabarukuri aya makuru niba biri kuvugwa Monisco yongeye gukora shift iva Ruhondo yerekeza mu bindi bice ibingibi ariko n'ubundi byatumye bakurikina hafi berara muri Congo bavuga bati ibi koko nibigiye kuba akarwindi na za Nyanzare ndetse na za Vicumbi kuko urabizi ko M23 yafashe ikigo cya gisirikare cya Rwindi n'ibikoresho birumvikana nago umuntu yafata inzu ngo ibirimo imbere nyine nta kuko bitari movable bitari mobile bitijyana byanze bikunze babirimo intwaro masasu nagagenda ubwa buguma mu kigo nibindi ufata rero Rwindi n'ibikoresho byose byasigayemo haba uniform ibikoresho nyine byose uzibiba muri military camps byahasigaye baravuga bati Rwindi niko byagenze ni akagace ka Ruhondo byanze bikunze ariko bishobora kugenda turi kubona muvoma za Monisco bava muri biriya bice mu gihe M23 iri muri ibyo bice hafaho bakavuga ati byanze bikunze ibi ni ngo guha M23 urwaho cyangwa inzira Monisco na kira bitangazaho na nikira bivugaho habe madame Bintou Keita uyu ukuriye ubutumwa bwa Monisco muri Congo akaba ni umwe yihariye ya Antonio Guterres na kira bivugaho ariko local society za hari ya muri za Ruhondo no mu bindi bice bya Masisi baravuga bati uku nukorohereza M23 ati mu minsi mike mushora kumva mukumva M23 yafashe Ruhondo ni mu byumva ni muzatungura Monisco yamaze gucinzira urebye bya Congo byo nagaterera nzamba mu byukuri muri aya makuru harani makuru turimo turuma avuga ko habaye imirwano mu mutuce twa muduce izanyange na za gitwa nyange ushingiye kuri aya makuru hari amakuru arenze kuri ayo ngayo waduhereza ku mirwano abatangije imirwano uko urugamba rwagenze akenshi kumenya watangije imirwano bikunze kugorana ariko reka dukoshe sizi ya Musanze M23 nisanzwe igenzura birabice nibice bihagaragiye ntabwo nekereza ko M23 bakigabaho ibitero icyo kirahagije kuko urakora ku mbuga za leta ugasanga bavuga bati twashotowe M23 batugabye ibitero wakikoza kwa rawunensikanyuka kuri X yahoze ari Twitter ukabona ngo badusherinze kwa Lieutenant Kano wiringoma badusherinze ku bandi bakurira munsi uko kwa leta barimo ba Daniel Micombero abitwa ba Juste Kabumba badusherinze leta M23 baduteye ariko igihari nago M23 yakigabaho ibitero cyo cyumvikana simply bisobanuye ko ufite igice yatewe n'utagifite mu yandi magambo ni M23 bigenzura bira bice byanyagenda za Gitovu nako igabye bitero bivuze ko ibitero byaturutse muri coalition biza bi striking neza aho M23 iri cyane ko yasina byamaganira kure inavuga ko ibintu bitero mu byukuri akenshi muri no minsi nubwo bari gushinza Monisco ko iri gufasha M23 M23 iri kugaya Monisco uyu munsi n'umunsi wejo barabagaye bavuga ko n'ubundi bari gutiza FARDC camps zabo bakazifashisha babasheringa bashinza kwa nawe bari kugaragara mu rugamba nyamara ari ubutumwa bugamije kubungabunga amahoro bivuze ko ibundi zingabo za Monisco nta nubwo zemere kugaragara mu rugamba nubwo muri mandate yabo harimo ko basumbirijwe bafite ubushobozi bwo kwitabara ariko nago bafite ubushobozi bwo kujya mu ntambara bato to bato ni nayo mpamvu dazabumva ngo Monisco na M23 bakozanyijeho n'ushobora kubyumva cyakoza uzumva Monisco na FARDC wenda barwanye Monisco FARDC nabandi barwanye na M23 Monisco na Wazalendo barwanye na M23 Monisco na SADC nago uzumva Monisco ya ubwayo yonyine yakozanyijeho na M23 keretse M23 igiteye mu bice igenzura bisobanuye iki kuba iyi ngabo zishinzwe kugarura amahoro zidashobora kuyagarura nk'uko zivugwa ko ziyishinzwe zikaba abaturage zahasanze ari impunzi n'uyu munsi bakiri impunzi zigasanga n'abatarabe impunzi barakomeje kuba impunzi mu maso yabo babireba ibi ngibi bisobanuye iki kuba idashobora guhangana kandi ifite intwaro Monisco nakubwiye ko bakora nk'aba ni ba mediator n'abahose bara meditatinga bakora nk'aba arbitrator ni nk'abasifuzi reka tubivuge uko nagi Monisco iri hariya yaje ifite inshingano zo kurasa
Brokiri hari ifite inshingano zo kurasa ni Sadek. Iyo yarabidekaraye Sadek izinjirira sa ni ibintu yavuze. Binazwi cyane ndetse ibyo byo ntitwabitindaho byamaze kuba confirmé ni nacyo cyatumye buriya Monisco ni nacyo cyatumye mu byukuri navuga ngo birukana zino ngabo za Karere ka Afrika y'Iburasirazuba za YASLF. Bazisimbuje Sadek kuko nazo zakoraga nk'uko Monisco ikora. Baravuga bati noneho ibi bitwara birambiwe. Ibyo kuvuga twara birambiwe. Reka twacting. Reka dukore bahamagaza Sadek. Yivugira yo kizarasa nayo irabyivugira. Niyo mpamvu rero nubundi nubwo zirangabo zihari zihari muri ibyo twahita side zitandukanye. Hari abagomba kurasa. Hari nabagomba ku meditating bagahuza impande zombi. Bwana bayingana. Monisco yamaze imyaka ingahe? Monisco iri muri Congo mu myaka navuga ko itari munsi ya 25. Ubutumwa bw'ikitwa Monique kuko bwiswe Monisco 2010 mbere bwitwaga Monique. Bukiri Monique hariya muri Congo habaye ibintu byinshi. Nibwo kimwe wumva ngo genocide ya Congo itaraba confirmed bavuga ko ishobora kuba yaguyemo hagati ya miliyoni 2 na miliyoni 3 yabaye. Mu guhera muri 90 n'umunani kugeza muri 2000 kangahe hapfuye abantu benshi basatiriye mibare. Kugeza ubu raporo igaragaza ko miliyoni hafi 7 z'impunzi zirimo imbere muri Congo. Ubaza bari hanze bakavaringa izindi miliyoni nyinshi. Ibyo byabaye muri era ya Monisco. Abafatwa ku ngufu ngira ngo uramuzi yigeze no kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu bamwita Dr. Denis Mukwege yanahawe igihembo cyitwa Nobel. Uyu kino gihembo yahawe yagihawe kuko yafashe ya mbere hari ikigo yashinze sindi kwibuka izina ryacyo gishinzwe guhumuriza kuvura kuganiriza abagore bakorerwa ibyaha by'intambara hari mu burasirazuba bwa Congo. Utekereza kunyu mukongomani afate initiative yo gushinga ikigo nk'icyo urumva ko ari ibintu bitoroshye ni ibintu nyine twova bikomeye. So nekereza ko Monisco rero muri era yabo mu byukuri habaye byinshi biri terrible biri terifadi cyane ariko M23 hari kugira ngo ibi byose bishyire akadomo. Bwana bayingana. Yes yes. M23 yiriho irarwana imaze imyaka myinshi. Intego yayo bwite ni iyihe? Iyi M23 ikomeje intambara zitandukanye. Ubu ni intego yayo ifite ari iyihe? Intego ni kugera ku baturage bose bahura n'akarengane ni ibikubiye mu byo bavuga umunsi ku munsi. Ikindi bifuza kandi gukora Congo nziza yishimye tabazizwamo ivangura n'ibindi. Ariko ntibivuze ko hari ubwo bufata igihugu ngo bagihindure. Mu gihe habaye imikorere myiza n'ubuyobozi buriho bakorana, mu gihe bitari gukunda nabwo baketinga inzira zabo. Ubwo wenda ibyo ni ikibazo gishobora gusubizwa n'abarimo imbere muri M23. Twe tuvuga nk'abagerageza kumva ibintu bihari tukabihuza na situasiyo ziba zihari. Hanyuma Sadek imaze imyaka watubwiye 25. Iyi myaka 25 niki yagejeje kuba kongomani muri rusange? Ibikorwa byo nabihari twakomeje kubikomozaho cyane nabikorwa bihari mu by'ukuri. Monisco nta kintu wavuga ushingiraho werekana cya gisa nk'aho bagezeho. Ikihari rero ni uko ibiri kuvugwa iyi Monisco yo isa nk'aho ibyo byarananiranye. Ntekereza ko iyi Monisco iri no mu marembera deja mu minsi mike igomba kubivuye muri Congo. Monisco ingabo za Monisco zibayeho zite? Zibaho mu buhe buryo? Ibizitunga bivahe? Dusobanure muri make. Bafite inyungu y'imari, bafite inyungu y'imari wanyi na $1 billion, imiliyari imwe y'amadolari y'Amerika niyo bakoresha nk'ingengo y'imari muri Congo. Ni amafaranga abafasha mu mibereho, imishahara n'ibindi bigiye bitandukanye. Ntekereza rero ko ari amafaranga menshi mu by'ukuri kuri buriya butumwa. Arabafasha byanze bikunze. Nta kibazo cy'imibereho bagira, nta kibazo cy'ibikoresho, ahubwo ikibazo ni ugutsinda urugamba, ni ukuzana rezilita zishimishije.
nicyo kikiri imbogamizi naho ibindi byo bageze kubyitwaramo neza. Miliyoni y'idolari iyo miliyoni ishorwa he ikoreshwa mu biki? Kuko ayo ni amafaranga menshi. Ni amafaranga menshi nk'ibyumvikana ariko nabamubeshye ngo ni miliyari ni miliyoni. Miliyari y'amadolari. Nabamubeshye ngo bishyirwa byamye muri abantu barimo imbere. Etwe icyo dukora ni ukureba bya bintu biri hanze nibyo biduha ishusho iba bihari nabo ngiye kubeshya. Iyi Sadek iri hariya n'ibikoresho. Ibikoresho byayo bikora bite? Ibikoresho byayo by'urugamba ibikoresha iki? Kandi mutubwira ko biteganyije kujya mu ntambara. Ni Monisco ntiwamenya ngo ibikoresho byayo birajya he? Bikora iki? Nabyemere kujya mu ntambara deja kuko ni bashinzwe kubungabunga amahoro n'umutekano. Bayabungabunga bate? Kuyabungabunga ni akurambi bakora nk'abamediyeta baba bagomba guhuza imana zitumvikana niko kazi kabo. Rero iyo byanze nibwo Mana ibemerera ko mu gihe bagabwe bitewe bemere kwirwanirira mu gihe ibyo bitaraba rero nta kindi bemerewe gukora just bagomba kuguma bastenze kwamo paka ubutumwa bwabo bukarangira. Ubutumwa bwanyu bukora gute? Baravuga ko bashinzwe kugarura amahoro. Kugarura amahoro icyo bashinzwe kuyagarura nta kindi gihari. Ni ukuvuga ngo mwibi bihe by'intambara nibwo bagakwiye gukora cyane ariko nabwo niba ari gukora urumva ko ari imbogamizi. Gura amahoro ubundi nubwo ubuze imari zitumvikana leta na M23 bakabahuza ariko si ibyo bari gukora nta kintu bari gukora. Urumva na bwa butumwa cyangwa se igikubiye mu nshingano bakwiye kuba bafite nabyo nibo babikora. Urumva rero ko nta kuntu bitarushaho kuba bibi mu by'ukuri. Turabona hariya hari ingabo z'Abatanzaniya, hari ingabo z'Abarundi, hari ingabo za SADC, hari ingabo zigiye zitandukanye z'ibihugu bitandukanye. Inyungu zemera gupfira hariya ni izihe nyungu bakuramo abasirikare bashinzwe kurinda ibihugu byabo ariko bakabisanga muri ziriya ntambara? Izi ngabo nazo akenshi zikunze kuvugwaho kuba zariziye mu guhaha ari abahashyi kandi ko kwikurikiranya usanga ariko biri ni abantu nabo ubona. Izi ntambara ntawe zigusobanura zifite mu by'ukuri kuko ni intambara iri hagati y'igihugu n'abaturage bacyo. Sinikize ko iyo ntambara iri kuyikuzamo izindi ngabo z'amahanga wagira ngo ni igihugu cyateye ikindi. Twibikenye ko ari abaturage bahanganye n'ubuyobozi bwabo simple na nubwo byemewe ko igihugu cyakwiye gutumiza izindi ngabo z'amahanga ariko nubwo hari nk'abahashyi ariko biravugwa ko ari u Rwanda rwabateye. Nibivugwa nyine nibivugwa si reality kandi ntabwo bivuze abantu kuvuga. U Rwanda nta n'inkuru rurabyemeza ko ngo ikunda kubyemeza ngo ikagaragaza ibimenyetso rimwe na rimwe bagasanga ni abantu baguriye kuburyo bameze ko ari abanyarwanda ubundi bagashyiraho amafoto bavuga ngo yafashwe na satellite. Nta facts zihari nta bimenyetso bifatika byerekana ko umuntu ufite iyo troops hari muri Congo. Nibivugwa rero sinikize ko ibivugwa byose abarokore. Abarundi Abatanzaniya ibihugu duturanye haba hari inyungu zidasanzwe bifite mu kohereza ingabo hariya? Nabyo ni bwa buryo bw'ubuhashyi. Kongo urabizi ko ikize cyane ku bukungu bwo munsi y'ubutaka irakize cyane. Ni ikize ko amasezerano yose akozwe na kindi Kongo ifite irashyira hari diru y'amabuye bakora ibyo bakora undushi diru y'amabuye bakora ibyo bakora undushi diru y'ibi biti bya za ribuyu bakora ibyo akora undushi amashyamba bakora ibyo bakora. Bafite ibintu byinshi byo gutanga ahubwo bari kubitanga mu nyungu z'abaturage. No katushyiriho x cyangwa se katushyiriho tugatuza nibyo biri kuba hari amakuru muri rusange. Hariya hari amakuru turi kwakira kwa Nyigoma hari inama iri kuhabera. Iriya nama irahari cyangwa ntabwo ari amakuru? Ni inama irahari yabaye uyu munsi. Ni inama yahuje sosiyete sivile n'ingabo ihari hagati y'ingabo n'abaturage cyangwa se na zimwe muri sosiyete sivile. Ni inama rero n'ubundi igomba kuza cyane yita ku mikoranire hagati y'abaturage n'ingabo kugira ngo bagere ku bisubizo birambye bigamije amahoro n'umutekano. Nicyo ntekereza. Iyo nama ihari uribwira ko hari umusaruro ishobora gutanga? Birashoboka cyane ko ishobora gutanga umusaruro cyane ko ari nashyigikiye cyane n'ahakiri umusaruro deja rero ubonetse byaba ari byiza.
nekereza ko cyaba ari ikintu cyiza cyane gikozwe uyu musaruro amutsubonetse ariko turi kwizera ko gishobora kuba muri no minsi twavuga itoroshye ariko igikenewe cyane mu musaruro kushibindi igihe imvunjwa imazirwana niki uyu munsi yagezeho EM23 ifite ibice byinshi igenzura harabagikiza ubuzima bw'abaturage hari yagifatanya n'abaturage babona mu bikorwa by'imiganda n'ibindi ibi byose ukunze kubona ko EM23 mu by'ukuri ikunze kubizamo ariko yibanda cyane mu gufasha abaturage no kubarokora kubakura mu magi navuga ko ari achievement bafite kugeza ku Bugana bagana twerekeza ku musozo ufite umwanya wo kugira ikindi umva ufite ku mutima watangaza abantu bari badukurikiye yego akenshi nkunze gusoreza ku ngingo ivuga ngo tubi intumwa z'amahoro amahoro twumvika cyo kintu dukeneye kurusha ibindi mbere ya zahabu dukeneye amahoro mbere ya diyama dukeneye amahoro mbere ya foto dukeneye amahoro mbere y'ibintu byose dukeneye amahoro yazatuma izo miliyoni z'abakongomani b'impunzi bagaruka mu byabo yazatuma ibibazo byo gushinzanya hagati y'ibihugu birangira amahoro ni byose reka twifurizanye amahoro tubane mu mahoro niyo mesaje yanjye umunsi ku munsi reka tugushimire reka nanjye mbashimire dushimiye cyane abadukurikira muri rusange bakomeze bakunda ibiganiro byacu kandi bakore subscribe ari benshi ubundi Imana igihe umugisha murakoze